kuraramo yarangwiriye, turindira mu nzu, tukajya mu kindi cyumba, tukongera tukajya ahandi turimo kuvirwa. None rero leta y'ubumwe n'ubumwe bw'amaboko yacu, murebe ukuntu mwaturwanaho rwose, mudufashe, muduhe ukuntu tugomba kuryama ahantu hasusurutse. Yego, abareba iyi videwo, mbibutsa ko turi mu mudugudu wa Kagina, ni mu kagari ka Kagina, mu murenge wa Runda, mu karere ka Kamonyi, mu mudugudu wabo. Amateka agaragaza ko basigaye inyuma. Ubu ni uburiri bwanjye, ni umukecuru. Umukecuru n'uriya mbonye ari hanze? Ni uyu nguyu. Ngaho reba, izi ni inzu abana bazaryama bagasusurukamo. Nidushaka dupfe. Ah, tuzajya tuvuga ubukene bwacu. Ndabona irimo imyenge myinshi cyane. Ngaho. Ariya ni amasahani muriraho? Ni amasahani turiraho, ni udukono n'udushyimbo. Ntabwo nari ngiye gutwara udukono, dore inkono ntekamo iyi ngiyi, mwana wanjye. Dore utuntu ubu turabagiye kuturya twonyine, abanyeshuri basubire ku ishuri. Ibi ni ibintu bizaramira abantu. Ufite abana bangahe? Mfite abana batatu, nanjye wa kane n'umukecuru wa gatanu. Nta mugabo ngira, none rwose nimuturwaneho. Iyi nzu se wenda iyo imvura iguye bigenda bite? Iyi nzu y'imvura iguye, ndatereka ngo utuntu gutya, mwongera gutya, urumva, mwongera gutya, ubwo ngubwo. None se iyo myenge ko ari myinshi cyane? Uru rusenda rwanjye rwa piripiri, dore nguru rwose. Noneho nkongera gutya, nkatereka nga gutya, akafungo nkakimurira hamwe, nzanira utuntu ye, urumva. Ubwo nkatereka gutya, mwana wacu, kugira ngo mbone ahantu mu nzu hatagomya kuvira. Harya iyi nzu ngo mwayubakiwe n'amaserane? Iyi nzu twayubakiwe na Caritas, umuzungu witwaga Caritas, ari we Ruhonaridi. None rero urabona ko ishaje, ni kera mu myaka. Caritas, abandi muturanye bambwiraga ngo niba ari maserande? Donatire. Donatira no muri Caritas? Nawe niwo muri Caritas. Yego, mwarazubakiwe, uyu munsi ndabona zimaze gusaza. Ubwo imaze nk'imyaka ingahe? Iyi nzu imaze imyaka myinshi cyane, irarenga 15. Ni 15. Babubakiye ahangaha babakuye he? Batwubakiye ahangaha, ni ahangaha twari turi muri Kagina, nta handi. Bagumya kutwimura, batwimura, wubatse akantu ku ruhande kagwa. Uwo Ruhonaridi akavuga ati: "Abantu banjye kugira ngo bagomye bavirwe, mureke mbubakire." None yaritahiye iwabo i Burayi. Urimo gusobanura uburyo ubuzima bwawe bumeze, inzu yawe iva, ibijyanye n'imirire. Intandaro y'ubwo buzima bubi ufite utekereza ko ari iyihe? Njyewe ubuzima ndimo ni uko mwadutera inkunga, mukabanza mukadufasha, tukabona aho twicara hasusurutse. Ikindi cya kabiri ni uko mwadushakira ahantu ukuntu tugomba kugenda, mwadufasha ku gafaranga tugacuruza, mwadutera inkunga yo kugira ngo tubone ukuntu aho twagurishiriza izo nkono zikaduhembura, tugahembura n'abana bacu. Mwebwe maboko yacu, mwebwe mugomba kuturwanaho mukaturera. Ukora inkono zingahe ku munsi? Njyewe nikorera inkono eshatu. Uzicuruza hehe? Nzicuruza mu giturage. Nagiye i Kigali, mbanza kumenera Nyabugogo, abashinzwe umutekano barambwira ngo nimene, menera Nyabugogo amavazi atatu. Ndongera ngiye mu mujyi ruguru, nari nikoreye ivazi ebyiri, nzimenera munsi y'ahariya aho abisilamu basarira. Umushinzwe umutekano mukuru, lieutenant, niba ari lieutenant ntabwo mbizi, arambwira ngo mena, mbikubita hasi. Nageze hano saa 4 za nijoro, ndi umukecuru, abana baraburara, aborongera barabwirirwa. Ubwo ngubwo nagize gutya mbona umuvandimwe yarambwiye ati: "Rero Kampundu, ngwino njye kuguha utujumba, abana be kugomya kwicwa n'inzara." Ubwo ntabwo muri iyo minsi yose bagiye kwiga, barabwiriwe, abana baricara mu rugo ngo ntabwo bajya kwiga bashonje. None rero ubwo ngubwo n'ubu, kugeza na n'ubu abana bariga nabi. Ufite abana bangahe? Mfite abana batatu. Muri abo bana batatu, leta y'ubumwe icyo nayisaba nanone, mfite umunyeshuri. Rwose nabuze iniforome, iyo iniforome. None umwana yaricaye, umukecuru wanjye afata udufaranga twa juyupe, utwo dufaranga twa juyupe tukaza tukagwa mu nda kubera gusonza, twaranankaraye. Ubwo ngubwo aho tuzi utwo dufaranga nkaduhahisha. Urabona ko nta kintu mfite ubu ngubu, amahaho nahashye narariye nararangije. Ubwo nibereye aho ngaho ntegereje ku Imana igomba kungenera. Ubu urara hehe? Ni hariya hirya twarebye? Ndara hariya hepfo, hakaba iyo hatavuye, iyo havuye nkaza nkibogeka aho ngaho, nkatereka ngo ibi bintu. Ubwo namara kubitereka ngo njye n'abana n'umukecuru tukegama aha ngaha, ubwo tukaryama, twabona hatavuye tukaryama. Ubwo twabona bukeye, ubwo Imana tukabyuka tukareba ukuntu tubona imibereho. Uri mu cyiciro cya kangahe cy'ubudehe? Turi mu cyiciro cya mbere. Cya mbere. Wavuze ko umukecuru afata VUP? Afata juyupe, noneho twa dufaranga twamara kuza tukaza twarashonje, twarababaye, twaranankaraye, nkaduhahisha. Noneho utundi nkamugira gutya, twaba dusigaye umukecuru wanjye nkahaha agakoma, nkajya mushigishira agakoma akanywa, yamara kunywa akabona kuryama. Ubwo natwe n'abanashigishe kenshi tugasomaho, ubwo tukaryama gutyo. Afite imyaka ingahe we? Afite imyaka 89. Naho wowe? Njyewe mfite imyaka 48. Harya ngo nta mugabo ufite? Nta mugabo mfite. Ndi umupfakazi, ndi indushyi, ndi kumwe n'umukecuru wanjye, nawe ntiyishoboye, nanjye sinishoboye. Umugabo wawe witabye Imana ryari? Umugabo wanjye yitabye Imana kera, kera cyane, ntabwo tubana. Yasigiye abana batatu, none abo bana batatu ntibagira aho babarizwa, bari aho ngaho kwa base. Umuryango we barabahinze ngo ninijyanire, ngo ntabwo abana bagifite agaciro iwabo, ngo ntabwo yabona isambu. Harimo umukuru afite imyaka 18. None uwo umuhungu w'imyaka 18 yabuze amerekezo, ntagira umuryango, ntagira iki. Ntuza VUP wavuze ko umubyeyi wawe yayifata, ibyitwa gira inka urabizi? Gira inka ntayo bampaye, nta nka bampaye. Ntabwo iragera muri Runda? Ntabwo tubizi, ibyo bizi ni abayobozi. Nta gakoko mfite, nta gakwavu mfite, nta nasumbirigi mbyira, nta nasumbirigi mbyira. Ubwo twibera. None se iyo muhuye n'inzego z'ubuyobozi, wenda turebye nk'inzu yawe ukuntu imeze n'ukuntu iva, hari nk'inama ziba mukazijyamo mukagaragaza ibibazo byanyu ukuntu bimeze? Njyewe iyi nzu igurutse gatanu. Muri ako gatanu nagiye ku misozi njya kwikorera igiti, abo bayobozi bari aho, nagira ngo ndababwiye abayobozi bakambwira ngo nimbe ngiye, ngo bazaba baza ngo bangereho, nkazategereza nkaheba. Ubwo ni nk'uyu muyobozi wakubwiye ibyo, ninde wakubwiye ibyo? Abo bose bamwe baranahavuye. Bari ahangaha? Inaha dufite umudugudu, dufite umukuru wa mudugudu. Ahubwo ubu ngubu turafite, twaguye mu kantu kuba mwaje. Maze rero ubwo ngubwo, bana bacu, mugende mutuvugire, nta hantu duherereye, nta kintu dufite tugaburira abana gishimishije. Abana bacu ntibajya ku ishuri ngo bige neza, reka da. Nk'abo bana bawe, umukuru harya yiga mu wa kangahe? Umukuru yiga muri nine. Muri nine, ubwo ni mu wa kangahe? Mu wa gatatu, yigaga na gatatu, mu wa gatatu. Yego, nk'igihembwe gishize yabaye uwa kangahe? Igihembwe gishize yabaye, ntabwo nibuka, ariko ntabwo yampaye biroti. Ariko ajya atsinda? Ajya atsinda? Aratsinda. Aratsinda, ariko nabuze iniforome. Wabuze iniforume. Harya wavuze ngo amazina yawe witwa nde? Nitwa Kampundu Chantal. Kampundu Chantal. Ibibazo byawe rero uba wumva bizagenda gute ngo bikemuke? Njyewe ibibazo numva nuko mwareba ukuntu mwatuzamura tukareshya kimwe n'abandi. Ikindi cya kabiri ni uko mwaduha. Ko mwaturebera kuntu mwadufasha ibi bintu byo kubumba tukabireka. Abenshi turi indushyi, abenshi turi abapfakazi, maze tukajya ducuruza, cyangwa se mukadushakira isoko ridukwiriye, umuntu akajyanamo udukono twe akatugurisha, akatugagomya, tukabaho gutyo. Muravuga ngo kubafasha gucuruza. Hari ibintu leta ikora bijyanye no gusaba, gushishikariza abantu kujya mu makoperative, mu mashyirahamwe. Mwebwe hano ntabwo barababwira wenda mukore ishyirahamwe ry'abantu babumba, mureke kubumba mu kajagari? Mu kanya wambwiraga ko ngo mwagejeje ibintu byanyu i Kigali barabimena. Ibijyanye no gukorera mu mashyirahamwe mujya mubijyamo? Reka da! Twabihawe nande? Nta n'umuntu uza, nta n'umuntu w'umuyobozi uza ngo atugishe inama ati: "Nimukore gutya, murebe ko ikintu cyabateza imbere." Kereka hari nkatwe, nuko nyine tuba tuvuga tuti: "Utu twana ninjya mu mashyirahamwe, utu twana ntabumbye utwungo tubiri ngo bagende bampe umufungo w'ibijumba, bampe n'igikombe cy'ibishyimbo, aba bana bazabaho gute?" Ubwo rero bikadushobera. Umuntu akicara akabumba twa twungo dutatu, ukatwotsa, ubwo ukagira ukabona imibereho y'abana, y'amashyirahamwe ukayareka. Inama z'ubuyobozi ujya uzijyamo? Ko hari abavuga ko namwe hari igihe inama ziba mwakabaye mujyamo, mukagaragaza ibibazo byanyu, cyangwa namwe mukumva ibyo leta ibateganyiriza, ariko inama zaba namwe ngo ntimuzitabire. Icyo cyo wowe ukivugaho iki? Twebwe ubu ngubu hari inama yo kuwa kabiri. Umuntu aragenda, wamubwira, wabwira nk'umuyobozi nk'uko uti: "Ko mbabaye iki?" cyangwa se: "Nyerekeza mudugudu," akakubwira ati: "Wowe genda, tuzaba tubikubwira ikindi gihe," ukazategereza ugaheba. Kereka nkamwe muje nk'uko mudusanga, leta y'ubumwe ikaza akaba yo itwunganira, ikaduha igitekerezo. Igitekerezo tubona. Ugira mituweli? Eh? Ugira mituweli? Mituweli irahari. Zirahari, mituweli zirahari. Nureba ahantu mbika, dore mbika mu byungu. Iyo niyo umukecuru ndanamufashe yemwe. Nta kibazo, nazibonye. Uyu ni umukecuru, ni umukuru w'umuryango. Anastasiya ni umubi. Uyu ni Kampundu Chantal. Yego. Reka twizere ko bazabikemura. Bazabikemura da, mudususurutse, turara ahantu heza. Sawa rero, ugire umunsi mwiza. Yego, namwe.